rero hashimwe umurangi we watugize umwe. Turashima umurangi watugize umwe, nyamara ku bwacu menyana. Ndagira ngo munyemerere tugaruke kuri no video. Niba uri kwitegereza neza uri kubona aba bantu bameze nkaho bari mu rusengero, ariko kuba bari mu rusengero ikintu cyaje kuza kuba cyatangaza ni ifoto bafite ubwo bari gusenga. Ariko ikindi kintu kiri buze kuza kuba cyagutangaza ni uburyo aba bantu barimo barasenga, kuko ni uburyo tutamenyereye. Iri ni idini tutamenyereye, ariko nanone rikunze kuvugwaho amakuru menshi agiye atandukanye. Sinzi niba wenda iri dini hari aho ryemewe, ariko hano ni mu Rwanda. Ahangaha bakaba bifashishije ifoto ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ariko ikintu gitangaje ni amagambo bari kuvuga. Aba ngaba rero ngo basengera mu idini ryitwa abarangi. Iri dini ryitwa abarangi mu by'ukuri hano mu Rwanda abantu barifite amakuru agiye atandukanye. Bamwe bati basenga Satani, abandi bati basenga inzoka, ati bafite imyumvire cyangwa se imyemerere isa nkaho ihabanye cyane n'imenyerewe, aho usanga abantu ari abakatolike, abisilamu, abarokore cyangwa se abadeperi, ariko abangaba bo nabarangi. Abangaba rero ngo basenga bihishe, akenshi baba bari gusengera mu nzu ku buryo nta wundi muntu wo ku ruhande umenya ibyabo. Ariko kuri no shuro noneho ubwo bari gusenga hari uwagerageje gufata amashusho. Aya mashusho rero niyo yaje kuza kuba yajya hanze, hanyuma biza gutungurana tubona bafite ifoto ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Wenda ntabatindiye ndagira ngo tubanze twumve neza ino video, twumve amagambo bari kuvugiramo, hanyuma namwe musobanukirwa muze kunsobanurira ibi ngibi bishatse kuvuga iki. Banza wumve hano ino video. Ngira ngo urabyumvise neza ko nabo bivugira ati umurangi, ati abarangi watugize umwe, ati turashima umurangi watugize umwe, ibintu nk'ibyo. Hano rero turimo turibaza cyangwa se ndimo ndibaza, ese kubera iki bafashe ifoto ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba ariyo bakoresha? Ntabwo bigeze bakoresha indi foto y'undi muntu, ahubwo bo bakoresheje Perezida w'igihugu. Hano rero iyo ugiye muri commentaire yaho na kuri ino video usanga comment zose ziri kuvuga ati aba bantu bakwiye gushakishwa bagafungwa, ati kubera ko iyi migenzo bari gukora ishobora kubihamura ikintu kibi. Aho bavuze bati aba bana amategeko rwose abakurikirane. Ibyo byose rero bakabihuriza ku mateka n'ubundi basanzwe bafite kuri aba bantu cyangwa se kuri iri dini ry'abarangi. Mu by'ukuri ibintu by'insengero z'ibyumba ntabwo bikemewe hano mu Rwanda, aho usanga abantu bateraniye mu nzu barimo barasenga. Ibyo ngibyo ubwabyo hano mu Rwanda bigize icyaha cyangwa se ikosa. Icyo nzi cyo nuko amategeko arabihana, ariko bano bo urabona ko ari byo bakoze. Ntabwo wabura kuvuga ko hano ari mu Rwanda kubera ko ibyo bavuga ni Ikinyarwanda, ndetse n'ifoto bafite ni ifoto ya Perezida w'u Rwanda. Byumvikane neza ko bano n'ubundi basanzwe basengera ahiherereye cyangwa se bakorera imigenzo yabo ahiherereye ndetse anihishe. Byumvikane neza ko n'ubundi hano ari mu Rwanda. Ariko se gufata ifoto ya Perezida bakayikoresha muri ibi byabo bisobanuye iki? Mu by'ukuri ntabwo nashoboye gusobanukirwa. Yewe n'amagambo barimo baravuga ati barashima uwabagize abarangi cyangwa se wabahurije hamwe, ati barashima umurangi wabagize umwe, ati bo ku bwabo ntibari kumenyana. Ubwo rero sinzi icyo bisobanuye. Abantu bashobora kuba basobanukirwa cyane kundusha
batubabarire badusobanurire cyangwa se bansobanurire, kubera ko nkimara kubona ko aba ngaba ari abarangi nk'uko nabo babyivugira, ndetse nkabihuza n'amakuru mbafiteho y'ibyo ngenda numva, kandi nabo icyo nzi cyo nuko idini ryabo, umuntu usengera mu idini ry'abarangi ntabwo ashobora kuba yabivugira mu ruhame, ahubwo bo barahura bo ubwabo bakiyemeza ko ari abarangi. Hanyuma rero gukoresha ifoto ya perezida gutya ubwabyo bishobora kuba bifite ubundi busobanuro. Ubwo turategereje turebe ese aba bantu bazagezwa imbere y'ubutabera basobanura ibi ngibi, ese ni ugukunda umukuru w'igihugu cyangwa hari ubundi buryo bo babikozemo, hari ikindi bisobanuye simbizi. Niyo mpamvu nagerageje gufata ino video kugira ngo n'abandi badukurikira baze kuza kuba badusobanurira, batubwire ibi ngibi bishatse kuvuga iki. Reka nge nsoreza hano rero, hanyuma n'ubundi tuze kongera guhurira n'ubundi mu yindi video cyangwa se mu yandi makuru ndakomeza kugenda mbategurira.